Yes, allo, say one two check. Yes, allo, yeah. Aracyari Stephen's Production tuzaniye ku munsi wa none. Wakibaza ngo tuzanye n'abandi. Mu gutangira agafilme kacu ku munsi wa none twagatangiye muri ubu buryo. Barimo baragenda bashyiramo introduction na companies zigiye ko azashyiramo uruhare runini cyane kugira ngo filime ibashe kuba yakugera 5 kuri 5. Wagwan Studios present ku munsi wa none bagiye kuba bashyiramo uruhare rwabo rukomeye cyane kugira ngo filime ibashe kuba yakugeraho 5 kuri 5. Mu gutangira hakuno twayitangira hari umugabo bafunze. Ukurikire. Ha! Uyu munsi ni uku nguku tugatangiye. Umugabo barimo baramubaza ngo kiri hehe, barimo baramubaza ngo kiri hehe. Umva nawe, umva imihumekere karabaye. Umugabo zamubyimbanye. Ha! Where is it? Kiri hehe baramubaza. 100! 100 kiri hehe? Ni agent w'100. Hakuno umugabo nasubiza wewe toka. He! Barakubaza we ntusubize. Bamwigabije, karabaye karabaye. Umugabo barabanza bakura amenyo. Agafilime turimo tureba ku munsi wa none bakise Spider Guard hamwe na Diz Wagwana muri Wagwan Studios, badukorera agafilime k'ubwenge 5 kuri 5. DOP Diz Wagwan cyangwa se directed by Diz Wagwan, atuzanira ku munsi wa none, umunsi gwa none, directed by Diz Wagwan in association with nuwo. Barimo baramubaza ngo kiri hehe, akagira isereri. Sasa ndebera umugabo hakuno bakubise kugeza n'atangiye kugira isereri, karabaye. Nta mwana uyu muginga niko uri kuvuga, baza kumva uri kuvuga cyangwa aravuga bidasohoka. Mama mama, umugabo ungana nk'uyu nguyu ukabona arimo arivugisha ibintu bya mama mama, ugahita umenya ko bitamworoheye. Uri kumbwira ngo iki? Aza kuzana kumva we kasi sikiratakara we, uracyari murazana n'ibintu byo kwigira uwatari hano ngaha, nta soni. Umugabo bakuyemo kasike nawe kugira wemere ko atoroshye, dore igikweto yambaye. Abagabo ba dore we. Hey. Yego sha, we wigira uwa danger. Arongera atirikamo, afite ekiwalati aracyomeka. Ha! Sasa rero wowe uransobanurira ibyo tukubaza aho biri. Ese bundi ni ibiki? Turabimenya tu. Ntibyatinze, hakuno twari twigarukira i Nyamirambo, bakomeza batwereka aho umugabo abashe kuba yatsimba ibintu i Nyamirambo. Kumbe do hari undi muribwe hakuno. Kugira ngo byemere neza we byaranamubabaje. Bidatinze ayo masaha amwe alamu ijyaho, n'undi muribwe barimo baratwereka tutazi uwo ari we aza kureba hakuno, kumbe ni riveri. Kugira ngo ubyumve neza noneho umugabo uburyo byanamubabaje, araryama akishyiramo n'igihe ari bubyukire n'aho ari bujye. Urumva neza. Byuka mva akagabo kari gorora ukagira ngo ni ibisheke barimo barahina. Ubwuzi kandi kagabo ku ruhande. Ntibyatinze, hakuno undi musore do byababaje arabyuka. Ni ku mpande ebyiri zigiye zitandukanye barimo baratwereka. Karabanza karigorora akagabo, sinakubwira. Nkomeza kukwibutsa filime nk'izi ngizi wazikunze ukomeza kugenda uzireba 5 kuri 5 kuri Wagwan Media barimo baratuzanira mu bufatanye bwa Diz Wagwan Studios bashyiramo ku munsi wa none. Umugabo hakuno byababaje yaribyukiye hakuno ino, ni akazi aba afite, ni ukubyuka ashaka ukuntu abaho akongera akiryamira. Hari uburyo ki baba baririnze ngo ibintu by'akajagari n'iki n'iki, agahitamo kugenda kwibera uwumwe nta bintu by'isereri. Ako nya my friend izi nkubwira ngo nawe utinya ishyamba atinya icyo bahuriyemo. Musore hakuno byababaje atangira hakuno kugira ibyo atangira kwitegurira kugira ngo arebe ukuntu umunsi wagenda neza. Tugaruke hakuno. Hey! Hakuno hari uwo bakirimo barahondagura we. Ngo ntabwo uvuga, nze nkwereke. Vuga ibyo uvuga. Reka, mugabo baratikura asha. Ubundi ubu ko mbona wigize syo sha, ubundi bite byawe? Umugabo hakuno barimo barahundagura ku bubina bwiza. Ha! Uravuga tu, urabivuga. Kumbe barimo barisitinga, ntago nabo banyurwa, ntago noga, ntago noga. Uravuga nuvuga, eh? Uravuga nuvuga. Bahonda umuntu uraha nawe yaryumyeho. Ndebera nawe, barahondaguye icyuya kirabira, atangira kwikurura, ariko barahonda. Ha! Bidatinze umuryango urafunguka. Aho barimo barahondera umuntu, hari undi muntu utangiye kugenda avayo gake gake. Ndebera, ingozi ni zimwe nziza. Ndebera hakuno, umumeni arabanza avayo. Uyu we ninde sasa? Ha! Aho barimo barahondera umuntu hari uwavuyeyo. Ndebera ukuntu hakuno kumbe, he, babyimba arabanza avayo. Ndebera hakuno, babyimba do byarangiye abaye ni bosi. Bose washyizeho ikijyomba, ubanza ariwe washyizemo akazi. Ndeba bosi, bosi byaramubabaje, bosi, bosi. Ndebera nawe, umugabo bahondaguye mu nsheri, amaraso hakuno isura yose awanga. Noneho kugira ubyemere, uburyo ki bosi atanikoraho, afite uburyo ki ajya kuvuga akabanza akagira ibintu bye yikorera, ukamenya ko ahumura. Arabanza hakuno agira ibyo akuzayo. Banza uzane sha. Bose afite uburyo byanamubabajemo, aza hakuno kugira ibyo batangira kumukorera. Sasa ibi byo ni ibiki? Bosi ayikurayo. Ehe, hano mbere yuko ajya no kuvuga arabanza akanabinywera. Bosi noneho we ajya kuvuga yanabinywereye, arabanza arikururamo ibiri biri hakuno, esipuri zikabanza zikaza. Bosi ntabwo avuga bira mupangu. Ey, bosi arabanza aragitumatumura igitabi aho. Ndebera bosi, bosi, bosi. Ha! Bakatugarura i Kigali. Kumbe bongeye batugara ku rundi ruhande, hari uwo byababaje. We akazi ni akandi, ni ukubyuka yicekera amazi hakuno, ukibaza igihe ari burire bikagucanga. Reba n'agateleviziyo 5 kuri 5. Ha! Ndebera nawe, umugabo nta cyiza arabona mu isi, yaryumyeho. Wagwan Media bagatunganyije kugira ngo mubashe kuba mwakareba neza cyane. Hakuno umubosi yatangiye kwitegereza do, atangira kwirebera agafilime hakuno ku gasobanuye timebox.com. Birangiye arakupa, arakupa filime imaze kurangira. Ubwo igisigaye ni ugushaka ukuntu umuntu aramburamo amaboko n'amaguru, agashaka ukuntu atunganya kabiri. Arabanza afatamo hakuno utuga dusa nk'aho bataduhereza abasevire bose babonetse. Izi ga monsheri, ushaka kumenya ahantu zisangwa, witegereza akagabo gasuku ukakabaza. Aza hakuno kugira ibyo atangira kugenda shyiraho akantu gake gake. Ntumbaze ngo babise ngo iki. Filime kuva yatangira nta muntu n'umwe baravuga izina. Kagabo, ndebera nawe, siporo ni yose kagabo. Ariko ngewe hari abantu ndimo ndabona basa nka koto, abantu biba byarababaje. Hey. Arabanza hakuno agira ukuntu atangira kugenda akora agasiporo, arambura, aramburamo amaguru n'amaboko. Hari igihe washiduka igikanu cyakwamye, wigize ngo ndigabo. Hey, genda ushyiraho akantu 5 kuri 5, ntaguheza. Amasaha nayo ni ay'umugoroba. Si ibyo gusa kandi. Agira n'ibindi bintu hakuno aza azirikazirika, atangira gukurura furusi, akurura umuzigo, arabanza awushyiraho do, akurura furusi ye. Nakubwiye ngo reba nk'ako gasura, umuntu ureba ukagira ngo monceri hakugira yonka amata, yonsa icyayi. Ndebera umuntu, isura iba yarumye, ndugu yangu, kavuga ati kabisa. Hey, kabiri kakabanza kakajyaho. Do nakubwiye ati hari umuntu ureba ukagira ngo mu minsi 1000 ya mbere abandi bonkaga amata, we bamuhaga icyayi muri gurude. Ey. Bidatinze muri ayo masaha amwe, umusore uri aha we nta magambo menshi afite, ntaranavuga. Hey. Aza guterekamo rimwe mu makoti meza. Nakubwiye ati njyewe iyi myenda nkurikije uko nyibona, hari ahandi hantu nyizi, nubwo nabizi neza hari n'igihe wasanga umuribwe yarayanuye. Aza gufunga geto, aza gufunga genyero. Ku mugoroba amasaha y'akazi aba ageze. Mbere y'uko sasa rero ajya mu kazi, afite ukuntu afite umuco mwiza wo kujya muri siporo. Yii! Akabanza akaramburamo amaguru, nubwo byamubabaje. Nguko uko yagiye. Nakubwiye ati duherereye i Nyamirambo. Sasa rero uko batwereka uwo, tugaruke kuri bosi. Bosi arabanza aragitumatumura igitabi hakuno. Bosi ntaravuga, nyiri gutanga ikiraka ngo mfite ukuntu aba arimo aragenda yikurirakuriramo imyotsi. Ubwo hari n'igihe washiduka akubwira ati ko nakubwiye wansubije iki, kandi ataravuga sha. Hey, akira. Hey, you are so. Yewe sha agatafari. Your family, man. Mani, mfite umuryango wawe rega, utabona wigira ugatanje hano ugire ngo byanarangiye rega. Do wabibonye se kikwemeza uburyo ki boss yanaraka afite phone nziza sha. Baramwereka hakuno ti baga kureba, oya bana, ntibishoboka. Ti baga bafite umuryango amahamwe, ariko ko wikomeje n'umuryango urakomeye, tujye gusuzuma ti baga hakuno. Where is it? Mbwira, bori iri hehe? Mbwira ibyo bamubaza umuzigo. None se vuga ururimi rudasohoka. Harya ngo kiri hehe? Ndahibutse, ndahibutse we aho giherereye. Twasize avuze ngo nzi aho kiri. Uvuze ngo azi aho kiri, bahise bamuzana. Ntibyatinze bahise bamuzana hakuno. N'ubundi byamurangiriyeho, nta kindi kintu yakora usibye gutanga umuzigo bakamureka. Amubwiye ko n'umuryango we kandi ikirenzeho banawufite. Aya basi birahirirahe. Bosi byaramubabaje hakuno. Do avayo we, jya imbere tugende. Uwo muzigo natwe dukeneye kumenya uwo ari we. Jya imbere, songa mbere we, komeza. Bosi, bose uramureba nkandi, komeza imbere. He! Ariko batwereka aya ma etaje shaho, kumbe hakuno, kumbe n'undi muribwe umwe twasize arimo arazamura hakuno, utazashiduka urwaye ibintu by'amasukari n'iki, ari muri ako kayira kamwe nawe azamuka muri iyo kaburimbo. Kaburimbo azamukamo haruje gutanga umuzigo, birahereraye, haruje kuwutangamo umuzigo. Dukomeze, kaburimbo imwe arimo aragendamo, do hari n'undi barimo barawuzana. Tugende utwereke umuzigo. Sasa umuzigo ni bwoko ki? Gaturure. Ha! Ntabwo ati Wagwan Media batuzana 5 kuri 5. Uwo muzigo, komeza imbere, uwo muzigo tugende, uwo muzigo akosi, umuzigo urakenewe. Abagabo tugende, ariko genda reba inyuma, sinzi hakuno. Tugende, tugende. Ha! Abagabo hakuno nakubwiye ugenda nabi turitobora. Komeza, komeza, komeza se. Genda nabi tuwutobora, ubwo ni umutwe. Reba bosi byaramubabaje, bamwita byaramubabaje. Uyavayo we. Boro zacu ziri ariko sha. Ah mwana, boro ziri. Turahageze ni. Twahageze, boss. Kubitabisha. None se ni hariya imbere? Garagaza. Komeza unyereke boro. Sawa, komeza ubinyereke. Aza kwerekana umuzigo. Uwo muzigo arabanza hakuno afata agafunguzo, afunguye, kumva ahita akuramo flash. N'uyu kumva umuzigo yari flash. Aha, iyo flash rero izanazana egera imbere kuyizana. Ndagiye, ndagiye we, fata akatsindwa n'Imana. Mu kumurasa agwa ku muribwa. None se mwana muzane akira ariko? Uyu ubwo bamuhereje ibyo atazi ibyo ari byo, barabanza bamuvuzaho umuriro. He, do musore, barabanza hakuno kikwemeza. Abasore barwana n'ibintu batazi ibyo ari byo. Isasu rirafunguka, ahita anyerera. Ndagiye, hari igihe wasanga ariho ubutumwa buri tu, arerekeye ubutumwa cyangwa se umuzigo barimo baravuga ati ni boro. Hakuno baje kureba umuribwa aragiye, umuribwa aragiye, ajyanye umuzigo atazi ikiriho, ajyanye icyo atazi ikiriho. Abawukeneye nabo barawushaka. Ntago agiye kure tu, ari aha hafi, cyangwa bikunda ari aha hafi. Shacinga perimeter gake gake, bafite uburyo bakoramo amasiru ugahita umenya ko abagabo batuzaniye mu mvumo. Hey! Imvumo imwe sasa rero, hari abatangiye tarashi. Uwo muntu arakenewe, flash disk irakenewe, arayijyana nkandi samparike. Yarabanza avayo. Abasore hakuno umuzigo barawushaka, uwo muzigo flash barayishaka. Kwanza nta nubwo ikiri umuzigo twamenya icyo ari cyo, birahirirayo. Bosi, bosi hakuno byaramubabaje, akomeza kwigira imbere. Nakubwiye ati ni izacu. Kumbe koboyi arabareba ye, koboyi ze wigirwa danje ndaje nkumeni kandi umutwe ukagira ngo yegere imbere. Bosi byaramubabaje, yegera imbere. Kumbe vayo hano bosi, bosi ngwino wakoze umwitozo ariko ndakwishe. Mva mugire vuba mutereke hasi nonaha, ndavuze ngo nonaha mwese. Sawa sawa, nta kibazo, turazimanura bosi, turazimanura, nta kibazo, ndagufite. Sawa, cheers, cheers. Hasi hasi, mutereke hasi vuba vuba. Nakubwiye ngo ni ubuntu kuri YouTube, bayise Wagwanime Media. Bosi baramwunamishaga suzuguro. Bosi hakuno yakoze umufungo yarawukoze, ariko aguye kuwo byababaje, aguye kuwo byababaje. Arabanza arawunyererana n'imbunda arayijyanye. Umva si ibihenze bantu, muwuzane, muwuzane gutaducika. Hakuno bakomeje gufilima bakwereka zone karabaye, karitsiye bakomeje kuyifilima. Kumbe abarimo barashaka umuntu, uwo muzigo urakenewe. He! Bosi flash aho ayigereyeho hari undi muntu uyitsindiye. Ikikwemeza noneho uwo byababaje nta nubwo azi ngo bamuhaye iki, ariko noneho aracyafite ya slogan iri mu mutwe ngo uyinyaka wamaye ikize, ubwo ufite angahe? Hakuno sabahise batangira guhiga, ubwo uyinyaka ute? Niko gahunda iba yiswe. Hakuno barabanza bafatiraho hagati muri kaburimbo, amasaha y'umugoroba, amasaha y'umugoroba burimo burira genda bwira. Kumbezo reba umuribwa ahantu ari asha, ubundi murakurikira nkani avayo igihe mwahereye. Bosi dore kweto hakuno, wibuka bamaze no kumupfukamisha ingozi, bayanduje, bayanduje, kandi uwamwanduje arimo aramureba, uwamwanduje arimo aramwitegereza. Ndebera nawe we, shaka do mwebwe yigo ngwino aza kuwo byababaje, baza kuwo byababaje. Ha, barihuriye. Nakubwa ati slogan urayinyaka wamaye iki, niko gahunda iba yizwe. We nk'imwigira batari na soni wowe toka we, fata ki ko ni Imana we, uranyaka iki, uranyaka iki? Akagabo kariya karatanga we, urabibonye ariko sha, bose ahemba neza we, toka kure, tazanagira ngo muribwe baramuha, muribwe baramuhaye. Awangu uzi ko bitoroshye na ribi na ribiki wowe. Ti! Baramutakura. Boss ahemba neza. Nanjye kankwereke kiss zo twigiye imihanda sha. Do nuku harya uwakoze, hanyuma utakoze ntazarye. Muribwe afite izo we yigiye imihanda. Umwana arabanza arahaguruka. Urahaguruka ujya hehe wowe? Uretse rebe, urahaguruka ujya hehe? Ijosi baragunya, karabaye. Urahaguruka ujya he? Urajya he? Urundi avayo ako ubundi uretse ari toka kure. Umuribwe baramuhaye. Umuribwe yahuye n'akandi kagabo kize taekwondo, karabanza karayifunga. Sawa, ibyo nabyo ndaje. Yize taekwondo uyu nawe afite ize yigiye imihanda, arabanza aramugora ijosi, turakonyora. Ngaho ngera ugaruke. Uwa mbere aratashye, bahita bamuhimbira heza. Hehe, asigaye umwe, niwe asigaye nawe. Akira ibyawe, akabaraga nako kashize. Wikwiruka, wikwiruka we. Umugabo bamushyira mu byuma, baramuboroka. Boss, boss, ndaje, ndaje. Urajya he? Ndaje. Ariko akosa ko wiruka, ndaje. Ndaje boss. Hakuno arabanza araserebendeka. Ye boss, ngwino, ngwino. Ariko oya, none se twakoze ikofi rega, ntabwo twitoje. Ngwino. Ariko yahuye kuwo byababaje, uyu we byaramubabaje, avayo. Boss, boss yipanga akazi. Mwana, atagira ngo twebwe twaje kuyobora iri gara, nta mikino. Boss, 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 bakoma kamwe ingoto hakuno, barayimbotoye, barayimbotoye hakuno boss. Noneho harimo igihe usanga abakire nk'aba bitabi cyarababayemo benshi, za rusoka zigahita zizamura icyo, boss akahita ataha. Boss yarataye. Boss boro yashakaga imukozeho, boro yashakaga imukozeho, karabaye. Boss yahuye n'umuribwe. Sasa ikikwereka uburyo cy'abaribwe none baba bafite itegeko bakoresha rya mbere, yahise anakomeza. Wamubaza ngo ibintu uri kurwana ni ibiki, nawe nazi ibyo ari byo. Bakitaga Spider Guard twarebaga ubufatanye bwa Stephen's Production hamwe nandi bamwise Diz Wagwan, arimo aratuzana 5 kuri 5 kuri Wagwan Media. Katwikomereze na part igiye kuba yakurikira. Abo bose bagiye bashyiramo uruhare 5 kuri 5 ya filime bashko yakugeraho. Bashyizemo costume designer, hanyuma ugahita umenya ko Wagwan Studios present bagiye ko bayikomeza 5 kuri 5. Turimo turirebara neza cyane. You just watch part 2. Part 1 tubonye hari utsindiye umuzigo atazi ikiriho. Katurebe kabiri ngo biragenda bite. Haya basa.